reka nibe muri mugoroba abafatanyije nanjye umunezero dukomora ku mana yacu reka ndebe abanezerewe nkanjye no kuri mana yahumugisha kandi bahumugisha mwishi muri mu gitabo cy'imigani cyanditswe n'umunyabwenge Salomo mu gice cyaho cya cumi umurongo wa 22 haravuga ngo umugisha uwiteka atanga uzana ubukire kandi nta mubabaro yongera muri uwo mugisha bwikurije mu izina rya Yesu ndetse muri uyu mugoroba hari abashyitsi baba baje kubana natwe muri iri teraniro basengera mu yandi madini ariko bakavuga bati reka tugende tujye mu iteraniro ry'abadivantiste umunsi wa 7 riri kugira ngo dusangire ibyigisho birimo kuhigishirizwa reka turebe niba hari abahari nta mushyitsi utari umudivantiste waje akaba yicaye hano ndabona twese turi abasangwa ndumva ntari buvunike ese hari abasanzwe barabitegura bari muri iri teraniro bakaba bitegura kubatizwa bakaba bazabatizwa ku isabato ndabona barimo rwose imana ibahe umugisha uyu munsi nawe birakureba ku bijyanye n'icyigisho tugiye kwigana kandi buriya abahanga bazi gukurikirana neza bazi kugenzura mwamaze kumva icyigisho turi bwigane buriya se mukurikije indirimbo twaririmbye dutangira buriya ntimwarangije kumva icyerekezo cy'icyigisho tugiye kwiga mpagaze hehe ku nkengero ya Yorodani ariko ntabwo ari Yorodani suma oya ahubwo ni Yorodani igiye gukorerwamo igitangaza reka rero twe gutinda tugiye kureba imva yirengagijwe hari abahanga bavuze ngo gukunda utagukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba iyo imvura igwa mu ishyamba ntabwo ari ishyamba rya rindi abantu bashobora kuba bajya gutashyamo inkwi ahubwo naho bahamba gukunda utagukunda ni nk'imvura igwa mu irimbi mu yandi magambo kuko mu irimbi ntibahinga mu irimbi nta kindi kintu kihakorerwa icyo akora mu gihe cyashize hano rwose hano hafi hari umuntu umwe wagiye mu irimbi kandi si kure dore ni hano iruhande rwacu aragenda aharanduza umusaraba arangije atambika yerekeza hariya muri iriya santire noneho agenda awufashe imbere ye gutya arawuhagarika nuko agenda avuga ngo kandi ubwo mundeba umwagira ngo ndi muzima ati ngewe rwose ubwo mundeba ntabwo ndi muzima napfuye mpagaze ndababwiza ukuri ni uwo wenyine wahangaye kujya mu irimbi wenyine nta mpamvu yindi y'abantu bahuriyeho niwe wenyine ku giti cye namwe murabyumva uko yari ameze yari yifitiye ikibazo ariko yazengurutse yari mu isantere yo mu gasima rwose agenda avuga ngo kandi umuzi ko ndi muzima ngo yango ntabwo ndi muzima narapfuye hari impamvu yari bimuteye rero gukunda utagukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba nanjye ni imva yirengagijwe kera bashyinguraga cyangwa bahambaga mu ishyamba ariko ubu noneho amarimbi basigaye bayatunganya rwose hanyuma abantu bakagera bagatunganya ibintu bikagenda neza nubwo wabarira ariko ugasanga ibyo bintu bitandukanye n'ibya kera nyamara kandi nta kindi dukora uretse gushyira ikuzimu twarangiza tukitanga rero tugiye kwigana icyigisho gikomeye kivuga ngo imva yirengagijwe abantu benshi bazi ko imva ariyo guhambamo umuntu wapfuye cyangwa se wasinziriye cyangwa wavuye mu mwuka abandi batiyitabye imana ku bw'ibyo rero njye namwe tugiye kwigana icyigisho kivuga ngo imva yirengagijwe ariko se ejo n'ejo bundi twize iki mu ncamake rwose ndebe yuko naruhira ubusa nameze nka wa wundi wavuze ngo kubwira cyangwa se kuganira na Matabaro ukamubwira ngo ni nko guta inyuma ya Huye ejo twize ngo iki mu ncamake nubwo utabyibuka byose wibuke kimwe muri byo reka mbangira ngo mwongere mwuze musubiremo nimutaha mugeze mu ngo zanyu mubisubiremo mwe kugenda muvuga ngo umubwiriza yabwirije we ngo yabwirije nka wa wundi bavuga ngo yavuze ngo iki se ngo yabwirije gusa ngaho mba navuze byinshi kandi mbwira abantu bumva ninde wagerageza ntabwo byumvikana uze mbisubiremo namubonye yego
uburyo Yosefu yari muri gereza akamaramo imyaka ibiri yose hanyuma Farawo akaza kurota inzozi bityo Uwiteka akanyura muri Farawo na Yosefu ibitamenyekana bikamenyekana nashakaga kwigisha iki ibijyanye n'ubuhanuzi kandi ubuhanuzi abantu birengagije kandi bukabuza abakora nerekezaga kukirere nerekezaga kuki byo nisomo ribanza musasira icyo naringiye kuvuga nerekana uko abantu bagenje batya abandi bakagenza batya bakaba bakwikoraho kubera ko bahinyuye ibyo ruhanga yahanze hanyuma ubihanguye akaba ruhanga ahore tega urugendo nakoze rurerure uze nsubireyo aho umuntu umwe yazaga mu rusengero bakamubwira bati ngaho avuga hanyuma akavuga bati ariko ku munsi nk'uyu n'uyu mwazagaruka wazagaruka ubwo simba kopeje hari ikindi nakora zo hanyuma twigaga ibyerekeranye n'iki ibyerekeranye n'amategeko y'Imana kwarangahe kwari icumi hanyuma navuze itegeko cyane rya kane twasanze se ryaravuyeho niriye somo ririhakana nababwiye riboneka mu kihe gitabo cy'umuhanuzi wuhe aho nerekanaga ko Yesu Kristo abanga ku musaraba atakuyeho amategeko icumi ahubwo ko yakuyeho amategeko bwoko ki y'imihango yari yanditswe he mu gitabo cyane cya Mose mu yandi magambo ni ukuvuga ngo amategeko y'imihango yasuraga Kristo Kristo abonetse yahise arangirira aho ngaho amategeko y'imihango yayandi yose yerekeranye n'ibitambo kugira ngo umunyabyaha ababarirwe yayandi yose yerekeranye n'iminsi mikuru yose uko yakabaye umunsi wa Pasika umunsi w'umuganura umunsi wabagaho ku munsi wa 50 ibyo byose Yesu Kristo yabirangirije ku musaraba kuko twasanze ari we byose niwe Pasika twarabibonye mu rwa mbere rwabikora n'igice cya 5 murongo wa kangahe twarabibonye mu barewe igice cya 23 ko Yesu ari we muganura twarabibonye yuko iyo iminsi 50 yabaga ishize Pasika ibaye habagaho nanone kuzunguza umuganda ibyo byose bikaba byari bifite icyo bisura nta kindi twasanze ari nde ari Yesu Kristo ngo rero uwo dukomeje kuvuga muri Daniyeli igice cya 9 twihute uwo niwe dukomeje kuvuga kandi niwe tuzakomeza kuvuga kuko ari we gakiza kacu amen tugiye gusoma muri Daniyeli igice cya 9 duhere ku murongo wa 24 nasoma nihuta mbabwire umurongo tugiye kuba ariwo duhera ikigwa cyacu haravuga ngo ibyumweru 70 bitegeke ubwoko bwawe n'umurwa wera kugira ngo ibicumuro bicibwe n'ibyaha bishire no gukiranirwa gutangirwa impongano haze gukiranuka kwiteka ibyerekanwe n'ibyahantu bifatanijwe ikimenyetso ahera cyane hasigwa amavuta haleluya naha tugiye guhera cyane iri somo mu yandi magambo uyu murongo muze nkaho muca akarongo kugira ngo muze kumva neza ikigenderewe uyu murongo wa 24 ukavuga ngo ndasubiramo ibyumweru 70 bitegeke ubwoko bwawe n'umurwa wera kugira ngo ibicumuro bicibwe n'ibyaha bishire no gukiranirwa gutangirwa impongano haze gukiranuka kwiteka ibyerekanwe n'ibyahanuwe bifatanijwe ikimenyetso ahera cyane hasigwa amavuta nuko bimenye ibyitegereza yuko uherereye bazategekera kubaka i Yerusalemu bayisana kugeza kuri Mesiya w'umutware hazabaho ibyumweru 70 maze habeho ibindi byumweru 62 bahubake basubizeho imiharuro n'impavu ndetse bizakorwa mu bihe biruhije 26 ibyo byumweru uko ari 62 nibishira Mesiya azakurwaho kandi ntacyo azabasigaranye maze abantu b'umutware uzaza bazarimbura umurwa n'uturo bwera uwo iherezo rye rizaho nk'utembanwe n'umwuzure w'amazi intambara n'ibyago bizarinda bigeze imperuka niko bitegetswe ariko reka nihute nsubire inyuma cyane niba ibi byumweru 70 byarabuzwe bitya ibyumweru 70 bwari ubuhanuzi byari yerekwa Imana yahaye Daniyeli bari mu gihugu cy'abanyamahanga bari barajyanyweho umunyago ari abanyage kandi bagiye kubwa igihano bari barahanwe kubwo gusuzugura amategeko y'Imana bituma Imana ibibwira Yeremiya ko bagiye kuzamara imyaka 70 mu gihugu cy'abanyamahanga hanyuma rero Uwiteka aravuga ati imyaka 70 nishira muzagaruka
mugiye Danieli yari ari masenga abona yo ku myaka 70 ishobora kuba yararenze bitewe nuko yabonaga bamaze igihe kirekire kandi bari bakumbuye iwabo nuko abantu b'Imana mukumbuye kuzatamura imbo rw'umwiri ubu abaririmbye bararirimba ngo urukundo rwiza cyane ngo urukundo ruruta byose nshuti urukundo ruruta byose maze basoza bavuga bati ari mwashobora kuvuga ngo umusaraba wa Yesu watuzaniye ubugingo umusaraba wa Yesu watuzaniye ubugingo kandi umusaraba wa Yesu watuzaniye ubugingo nagira ngo menyeshe yuko uyu mwanya nge namwe tugiye gusa nka tujya ku musaraba tuveyo tumanuke tujye hasi hari kuwa gatandatu izuba ryenda kurenga uyu muziranenge bamushyira kuzimu tugiye kureba impamvu yagiye kuzimu byerekanaga iki uyu murongo rero wa 24 ahagana ku musozo wabo aravuga ngo ahera cyane asigwa amavuta iyi ngenga bihera ku byumweru 7 hakongera ibindi byumweru 62 mu yandi magambo here muri 57 nibwo abisirayeli cyangwa ubwoko bw'imana bw'abaheburayo bagombaga kuva mu gihugu cy'abanyamahanga bagataha basubira iwabo aho basubiraga hari harasigaye abantu bake ariko gahunda yo gusenga imana isa nkaho yari yaramanutse cyane nta mwete abantu bagifite nicyo cyatumye Uwiteka yemera ko basubira iwabo kandi ngo bari mu gihugu cy'abanyamahanga inanga zo kuririmbira imana bari barazimanitse bababwira ngo mwaturirimbe indirimbo zanyu ko ziryoha mwaturirimbe bati nibishoboka ntabwo dushobora kuririmba twebwe tukireba Siyoni hakurya kandi nta buryo dufite bwo kwamuka ngo tujyeyo tuzaririmba tugeze iwacu ngiye iki cyatumye rero Daniyeli warasenga asaba Imana kugira ngo imuhishurire ko igihe gishobora kuba cyararenze niba kitararenze Imana imubashije kwihangana na bene wabo ngo muri uko gusenga rero Imana iramwiyereka imwereka ingengabihe iranamubwira iti humura hasigaye igihe gito cyane reka mbabwire ikintu cyiza kandi kiryoshye cyane gitangaje nuko Daniyeli uyu nguyu yamaze kumva iby'Imana imubwiye iryo sezerano araribika igihe imyaka 70 yari ishize wari umwami w'Abamedi n'Abaperesi yitwaga Dariyo kandi umugaba mukuru w'ingabo akitwa Kuro nagira mbabwire ngo Dariyo wa mbere yarategetse kandi ategeka hasigaye imyaka 70 igere abana b'Imana batahe icyamba ngo dutekereze yuko umunsi umwe tuzataha kandi mu gutaha kwacu tukaba uyu munsi wa none twiteguye buri muntu wese akagerageza kuboneza impagarike bityo mwuka wera akabimufashamo kugira ngo impanda nivuga abana b'Imana tuzitahira iwacu nuko Daniyeli agahora asenga maze rero ngo igihe kigeze igihe Dariyo yari ari ku ngoma hasigaye imyaka 2 gusa ngo imyaka 70 yuzure ubuhanuzi bushobore bataye maze hashize imyaka 2 Dariyo abaratanze kubw'isezerano ry'Imana muzabisome mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya mu gice cya 44 ahasoza no mu gice cya 45 haravuga ngo Imana ihagurukije Kuro nubwo yari umunyamahanga iramubwira ngo ngiye kugukingurira inzugi kandi nagira mbabwire ngo Dariyo amaze gutanga Kuro yimye ingoma kandi yimye ingoma neza neza imyaka 70 kugira ngo Abisirayeli bataye yuzuye haleluya Daniyeli rero ngo abonane na Kuro amutekereza ukuntu Imana yari yaramuvuzeho ibyerekeranye n'ukuntu azacyura ubwoko bw'Imana kandi ntabwo Dariyo ntabwo Kuro yigeze azuyaza yahise avuga ati niba ari ibyo ngiye gutanga itegeko abana b'Imana batahe uhereye muri uwo mwaka rero Abisirayeli bagataha itsinda rya mbere ryaratashye hashira igihe runaka hatahira itsinda rya kabiri itsinda rya gatatu ryatashye kuri rya tegeko muri 457 ni ukuvuga rero ngo uhere muri 457 ugakomeza ukageza muri 2027 nibwo ibyumweru 69 byari birangiye kandi nibwo ahera hasizwe amavuta gute rero ngiye kubibabwira mu kanya ariko mbere y'ibyo reka tubanze tujye mu gitabo nihanganire mbanze ndebe iri somo ryacu aho turikura tugiye kujya mu gitabo cya 2 cy'abami mu gice cya 5 umurongo wa 2 imva yirengagijwe Yesu yabambwe ku musaraba ku itariki 14 saa 3 saa 9 baratanze kandi umurango we barawumanura
baragenda bamushyira mu mva yahoze ari umuntu ukomeye witwa Yosefu aho niho yiryamiye isabato niho yamusanze arayiruhuka bukeye ku munsi wa mbere w'icyumweru Yesu Kristo arazuka kubw'ibyo rero tugiye kureba mbere kugira ngo ahera asigwe amavuta byari mugambi iki gitabo cya kabiri cy'abantu abafite Bibiliya mwihute tujyane bitunguze uburyo umwete kugira ngo abana b'Imana dusobanukirwe n'ikijambo ry'Imana rivuga turahera ku murongo wa mbere nagira ngo bamenyeshe yuko ahangaha tugiye gusoma turareba ibyo abami b'Abisirayeli bakoze n'amateka yabo kubw'ibyo rero nagira ngo bamenyeshe yuko kugeza ubu Kristo yaratari yaza Yesu yaratari yavuka ariko se muri uyu mwaka wa 600 ku ngoma y'umwami w'Umusiriya witwaga oya uyu nguyu yari umugabo mukuru w'ingabo z'Abasiriya mu yandi magambo ni we wari ukuri ingabo mu gihugu uyu mugabo rero wari uriwe muri uyu mwaka wa 600 mbere y'ivuka rya Kristo witwa Namani yari umugabo mukuru w'ingabo z'Isiriya kandi kindi yari umutoni kuri shebuja kandi akaba ari umunyacyubahiro cyane kuko ari Uwiteka yeshaga Abasiriya kunesha yari umugabo w'umunyamaboko ikindi yari umugabo w'intwari ariko kandi akaba yari afite ikibazo cy'uburwayi bukomeye akaba yararwaye ibibere uyu musirikare mukuru urwaye ese ubu ku rugamba biragenda bite kandi ku mwami agira amahirwe yuko afite intwari ku rugamba ikaba irwaye kandi umuti ukaba warabuze mbese biragenda bite nimwumve rero ikintu cy'igitangaza Imana yakoze ibinyujije mu muja wayo wamenye Imana buriya nta kintu cyiza nko kumenya Imana iyo umenye Imana ukagendana nayo ugenda hose nagira ngo mbamenyeshe yuko nubwo abantu baba batayubaha iyo bumvise uvuga iyo bakwitegereje ndagira ngo mumenyeshe yuko bagera bakamenya Imana wemera none se sicyo cyatumye Yosefu mu nzu y'abagorerwa yaba yaramenyekanye si uko yari afunganywe n'abapagani kandi bakaza kumenya Imana nabo bakayimenyekanisha kwa shebuja shebuja nawe agatumiza uwo muziranenge hanyuma nawe akamusobanurira Imana Imana ikihesha icyubahiro nuko rero umurongo wa kabiri ukavuga ngo icyo gihe Abasiriya bajyaga bajya gutabara bakarema imitwe y'abanyazi bukeye bajya mu gihugu cya Isirayeli hakurya nyine mu yandi magambo mugabane wo hakurya waziya banyagayo umwana mutoya w'umukobwa ariko uyu mwana yaje kuba umuja wo kwa Namani noneho umugore wa Namani akajya amukoresha imirimo yo mu rugo bukeye uwo muja aza kubwira nyirabuja cyangwa se umuyobozi we mu rugo ati icyampa databuja agasanga umuhanuzi w'i Samariya yamukiza ibibembe kuki yavuze ngo umuhanuzi w'i Samariya nagira ngo amenyeshe yuko Abisirayeli ubundi busanzwe bose bakomokaga kuri Yakobo ariko hari igihe cyageze baritandukanya bigabanya n'imigabane ibiri bamwe basengera i Samariya cyangwa se abariyo berekeza mu majyaruguru ya Yerusalemu abandi basigara i Yerusalemu bamwe bitwa Abayuda abandi bitwa Abisirayeli bamwe bari imiryango icumi abandi ari imiryango ibiri ariko uko iminsi igenda yicuma bakagenda bagira imisengere itandukanye n'iyo bari basanganywe kera ariko nanone Imana ikagira bikoreramo kandi iminyangamugayo b'indahemuka kuri yo ni muri ubwo buryo rero uyu mwana w'umukobwa yari yarasobanukiwe n'Imana yo mu ijuru kandi akaba yari azi neza yuko umuhanuzi wayo uri i Samariya ibyo avuga ari ukuri mbese abasomye Bibiliya uyu muhanuzi cyangwa se uyu muntu w'Imana wari i Samariya harya muribuka yaritwaga nde abasomye ba Bibiliya Elisa umugaragu w'Imana mwibuke ko uyu Elisa nawe yigeze kuba umugaragu aho umugaragu wande wa Eliya nyamara ngo bajya gutandukana yaramubwiye ati nkurikije umurimo ukora umurimo unejeje umurimo wera icyama ngo umbe ku murage wawe ukama ku mpano Imana yaguhaye ngo nanjye nyisigarane nagira ngo amenyeshe ko Imana yabyemeye kandi Elisa yakoze umurimo w'Imana neza haleluya awukora neza rwose icyama nge namwe muri uyu mugoroba ngo twakire ubuntu bw'Imana tubane nayo nubwo tutabwiriza ariko nibura aho tugenda hose abantu bakamenya ko turi abantu b'Imana Elisa rero mu yandi magambo uyu mwana w'umukobwa yizeraga yuko Imana yo mu ijuru iba muri we nicyo cyatumye abwira nyirabuja ati icyama databuja akamenya ko i Samariya hariyo Imana kandi Imana ikiza icyama databuja agasanga umuhanuzi w'i Samariya yamukiza ibibembe
muyandi magambo yari yize imbaraga iri muri Elisa ariko itariye ahubwo imbaraga y'Imana nyamuneka ningera hano waryoshye rwose ukumba nawe bikunejeje uzaje uvuga ngo amen narababwiye nti agahimbaza umusika bahehe musinga sire hagati ingasire n'urusyo haba hari amasaka kandi twasanze kwa masaka yabaga yumi umusyi yasyaga byatumaga ingasire ivumera n'abakishima uko yagaruraga amasaka yagiye ku ruhande yagarura munsi y'ingasire ayagarura yongera atya yagarura yongera atya niko yanezerwaga ni nako umubwiriza anezezwa n'abamureba mu maso bakishima kandi bakavuga ngo amen ariko nanone igihe ari ngombwa niba rero harimo umubabaro n'ushaka w'imyose ariko sinababwiye umukecuru hariya hakurya iwacu wajyaga kuvuga inkuru akayivuga nk'uko yayibonye haba no mu Rwanda umuntu wamukubise akikubita hasi uyu mukecuru ntamenye ko imvura yaguye u Rwanda akaruryamamo yerekana ukuntu umuntu yakubise n'ukuntu yaguye hii niko bimeze rwose none se ni gute reka mbabwize ukuri njye rero kubera ko natwaye ikinyabiziga kera niyo najyaga gushyiramo vitesi rwose nanjye numvaga navuga ni numva nanjye nabivuga rwose none niba nifuza kuvuga nka moto we kuki utabasha kuvuga nk'Imana ko abamarayika mu ijuru ngo bazahora bavuga ngo iki uwera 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 mu isi se twebwe dushimishwa n'ijambo ry'Imana tuvuga ngo iki wumva nibyo mba nshaka ye nuko uyu mubyeyi aza kumva iby'uyu mwana w'umukobwa arabyumva noneho uyu mubyeyi cyangwa se reka mvuge ngirabuja w'uyu mukobwa yaje kubibwira umutware umurongo wa kane n'amani ajya kubwira shebuja mu yandi magambo agiye kubwira umwami iby'umuja waturutse mu gihugu cyo muri Isirayeli yavuze iyo nkuru aragenda kubera ko yari inkuru nziza ntabwo yari inkuru y'incamugongo yari inkuru y'ibyiringiro y'uko uyu muntu wari urwaye indwara mbi ashobora gukira nuko umwami w'i Siriya abyumvise abwira n'amani ati umva mugaragu wanjye nkunda haguruka vuba ugende nanjye ndandikira umwami wa Isirayeli urwandiko kandi n'amani ahera ko aragenda ajyana italanto mu yandi magambo ajyana ubutunzi kugira ngo nagera i Samariya nagira amahirwe akabonana n'uwo muvuzi asige amuhaye ku butunzi kandi bwinshi igitekerezo kivuga ko natinze uyu mugaragu cyangwa se uyu musirikari mukuru yaragiye agera i Samariya ariko igitangaje Elisa akimara kumenya yuko uwo muntu aje ariko reka mbisome umurongo wa munani nuko Elisa umuntu w'Imana yumvise ko umwami wa Isirayeli yashishimuye imyenda ye amutumaho ati ni iki gitumye ushishimura imyenda yawe mureke ansange aramenya ko mu Isirayeli hariyo iki umuhanuzi ntabwo yavuze ngo hari umuganga w'umuhanga yaravuze ngo hari umuhanuzi kandi watumwe n'Imana nuko n'amani araza azana n'amafarashi n'amagare ahagarara ku muryango w'inzu ya Elisa Elisa noneho ahera ko abwira umugaragu we ati genda oya ahubwo yaramubwiye ati yamutumyeho umugaragu ati genda umubwire ngo genda ujye muri Yorodani genda wiwagire muri Yorodani kangahe karindwi noneho umubiri wawe uzasubira uko wari uri nawe rero uzahera ko uhumana n'amani rero ngo abyumva atyo yumva yuko icyo gisubizo kitamunejeje aravuga ati nayo yose uyu muntu ntabwo ashobora kuba ari umuvuzi yaza kuba ari umuvuzi yagombaga no gusohoka akareba urwayi mfite niba wenda ari n'umuvuzi w'umuhanga uzi gusuzuma akarembye intoki ze ku mubiri akareba uko ameze rero kumbwira ngo ningenjye muri Yorodani n'ikimenyimenye amazi yayo ni mabi asa nabi kandi watu hari inzuzi nziza cyane abana na papa zari inzuzi ngo zifite amazi y'urubogobogo ni nkaho yakavuze ati iyaba ariyo yambwiraga kujyamo nibyo byaba byiza kurenza kujyana muri kuriya kuzirimo kwa ariya mazi asa nabi kandi amatwari muri pfuni yumva na n'uyu munsi hari abantu batesheje agaciro ibyo ngiye kubabwira kandi bazizanira kurimbuka gutemu n'amana ashaka kwizanira gupfa yishwe n'ibibembe arabihakana abari bamuherekeje abasirikare bagenzi be bati mwami mutware nyagasani tubabarire eseye ubundi iyaba uyu muhanuzi iyaba uyu mukozi w'imana yarakubwiye ikintu gikomeye
ntago wagikora ni wagikora biri urabona tari ibintu byoroshye data wabikoze tukareba ko wabikoze wagerageje rwose ukabikora reka rero mbabwire buriya hari ibintu abantu bajya bakinaho bagakina ku bintu bikomeye buriya nakaga gukina ku by'Imana yashyizeho bifite umurongo muzima njya nkunda kubabwira ni buri kintu cyose kigira uburyo bwacyo buri kintu cyose nta kintu na kimwe kitagira uburyo buri kintu cyose kigira uburyo bwacyo umuhungu umwe rero bamubwiye ko hari ahantu umuntu ajya akajya kubaza umuntu w'incabwenge akaba yamuha ku butunzi ntamenye yuko bagannye kwa satani kandi satani hari yagaba akagaba nabi abantu bakibwira ko abagabi ubutunzi ariko ubwo butunzi nabwo bukaba bufite amabwiriza mabi umusore umwe rero yaragiye ajya kuri uwo muntu ugomba gushakirwaho ubutunzi nuko uwo muntu aramubwira ariko yarayobowe n'abadayimoni nyine murabyumva aramubwira ati rero kugira ngo uzabone ubutunzi kandi bwinshi genda unzanire ibere rya nyoko ry'iburyo atekereza ukuntu yose iryo bere biramushobera ariko atekereza uburyo azapfa nta mafaranga afite nabyo ngo ntakigenda ati kama mbaye mbaye uko byakabaye ntabwo nshobora gupfa n'umutindi mama yaranyonyeje byararangiye kandi n'ubundi arakuze n'ubundi azapfa ngiye gushakisha uburyo ndikata kandi zaryama yakoresheje ibishoboka byose nyina rero yasomaga ku kayoga umwana w'umuhungu arangije ajyana nyina ku kabari amugurira inzoga arongera amugura inzoga arambwira ati mama zinywe rwose waranyibyariye urabizi yuko nta kibi ntari biryanjye nawe zinywe dutahe twaze hasi umuhungu akamushuka ngo aranywa we ntanywe maze yuhira nyina inzoga we aramwuyira aramwuyira nyina ataha neza neza byarangiye ariko bageze mu rugo rero umwana w'umuhungu yari yashatse icyuma gityaye aho nyina yari aryamye ryabere ry'iburyo aragenda ararikata neza rimaraho arishyira wa mugizi wa nabi kugira ngo amuhe ubutunzi nagira ngo mbamenyeshe yuko ibere yari arijyanye kandi koko bakoze imigenzo ijyanye n'iby'ubutunzi namwe murabyumva umwana w'umuhungu ubutunzi yarabubonye ariko nyina asindukiye n'uburwayi aho maze iriye koroherwa yaramuciye ibere yaje kumenya ko umwana we ari we wabikoze umubyeyi ahita asara ngo akajya yirukanwa ku musozi hanyuma wa muhungu rero nawe nubwo yaje kubona ubutunzi ariko ingorane yagize nuko nawe yaje kuba igicamuke atangira kwiruka ku gasozi abonye ukuntu nyina yabaye ati nayo yose mama kugira ngo abe yarabaye kuriya byose ni njye wabiteye wasara bose yatunze ubutunzi kandi nta nubwo yabonye na nyina muzima ndashaka kuvuga ikirere uyu mugabo n'amani abyanze bagenzi be bamuhase arangije aravuga ati ntacyo bitwaye reka ngende mbikore muzi byabaye se yaragiye ajya kuri yorodani ageze kuri yorodani yigira imbere arongera aratambuka ajya muri yorodani noneho arangije yibiramo inshuro ya mbere hasi amazi aramurengera ngo azamuke ngo yazamutse ibibembe birushaho kumurya kurusha uko byamuryaga mbere biramurya ngo birongera biramurya pe batihangane arongera ajyamo inshuro ya kabiri biramurya ajyamo inshuro ya gatatu ngo ku nshuro ya gatandatu ngo yazamutse noneho byashinyitse yabaye ikibamba ngo agiye kubireka baramubwira bati usigaje rimwe gusa bavandimwe wanjye natwe dusigaje rimwe kandi icyo dusigaje ni ukwemera haleluya ngo yaramanutse ajyamo ngo ku nshuro ya karindwi azamutse ngo yazamukanye umubiri mwiza ngo umeze nk'umwana w'uruhinja basize amavuta haleluya na n'uyu munsi amazi niyo akidukiza Petero niko yandikiye itorero ngiye gusomera isomo hanyuma nongere mbabwire amagambo akomeye kandi meza nashaka kubabwira urwandiko Petero yandikiye itorero mu gice cya gatatu murongo wa 21 mu rwandiko rwa mbere Petero yandikiye itorero mwumve na n'uyu munsi aricyo Petero avuga harya mbabwiye ngo uri mu gice cya kangahe cya gatatu hanyuma umurongo urwandiko rwa kangahe rwa mbere mbagira ngo numve ko turi kumwe igice cya gatatu umurongo wa 21 n'uwa 22 nuko Petero yandikira itorero mwumve amagambo meza yavuze kandi yashaka gukomeza abana b'Imana ababwira ibyerekeranye n'urukundo rwa kivandimwe ababwira uru rukundo ikirukomeza n'intandaro yabyo aravuga ati na n'ubu amazi niyakibakiza namwe mu buryo bw'igishushanyo cyo kugenza gute cyo kubatizwa imva yirengagijwe rero nashaka kubabwira niyo mu mazi menshi icyakora si uko ayo mazi akuraho ico ryo ku mubiri
ahubwo ni isezerano ku mana ry'umutima uticira urubanza nibakirisha kuzuka kwa Yesu Kristo wabonye iki uri iburyo bw'Imana kuko yagiye mu ijuru amaze guhabwa gutwara abamarayika n'abafite ubutware ndetse n'imbaraga reka rero mbabwire ikintu gikomeye bavandimwe banjye nanuyu munsi ijambo ry'Imana ravuga ngo ijambo ry'Imana ravuga ngo nanuyu munsi amazi yakigeza gute niyadukiza mu buryo bw'igishushanyo mu buryo bw'ikintu gifite icyerekezo mu buryo bw'igishushanyo ariko nanone ntagakuraho ito nanubwo umuntu uhagaraye umuhango akayabye abantu ngo wenda here ku mutwe agenda asiga isabune amanuka ageze ku birenge oya ni igishushanyo ngira ngo mwabyumvise yuko Namani yabwiwe n'umugaragu w'Imana ngo ibira karindwi hanyuma ku nshuro ya karindwi urahita ukira ibihembo byawe mbese byarakize cyangwa yarabitahanye iyo aza kugira ibihembo ahembuye umugabo ntabyo yari kubona dore ko yanabimuhaye akamubwira ati oya iyo mu ijuru ntabwo ikorera ibihembo haleluya niyo mpamvu turi hano ntabwo dushaka abantu bungwiriza mu murongo batanga amafaranga menshi kubera impamvu runaka turashaka abantu bagomba gukizwa binyuze mu gishushanyo rero abantu bagomba kwegera Yesu Kristo bakagira umutima utabacira urubanza kandi uwo nta handi ari yarazutsa iburyo bw'ishobora byose iyo rero ugeze ikirenge muke aranezerwa kandi akavivura ati ngwino mwana wanjye kuko nagucunguye namwe ngaho nimuvivure Yesu Kristo yaravivuye nicyo cyatumye muri Yohana igice cya 12 umurongo wa 30 n'umwe yavuze ati urubanza rw'abisi rurasohoye kandi nima ni kwa hejuru y'isi nzirereza abantu bavuga niki bose natwe turimo nuko rero nihuse ubwo kandi ngeze muri Matayo mu gice cya 13 kimwe n'abandi nka Mariko na Yohana na Luka nk'uko babivuga reka mbabwire amateka y'ibyabaye maze haza kwaduka umwana w'umuhungu w'umusore witwaga Yohana mwene Zekariya nagira ngo amenyeshe yuko Zekariya uyu yari amaze igihe kirekire akora umurimo wo mu buturo bwera ariko atahiwe abwirwa yuko agiye kuzabyara umwana w'umuhungu kandi uyu mwana w'umuhungu akazabanziriza Yesu ngo igihe Zekariya yabwirwaga ibi bintu ntabwo yabyemeye ndetse dore ko n'uyu mwana avuka baramuhamagaye bati banguka vuba wita umwana izina ngo agiye kwita umwana basanga neza kubera ko yari yabihakanye ari mu buturo bwera marayika yaramubwiye ati ugiye kuzabyara umwana w'umuhungu nuko aravuga ati nshaje nya ngo mu ngaruka zo kutemera yasohotse mu buturo bwera yagombwe ageze hanze ngo atange amakuru akajya aca amarenga ariko reka mbabwize ukuri bavandimwe banjye igihe cyarageze umuhanuzi w'Imana wagombaga kuvukira kwa Zekariya witwa Yohana aravuka twavuga ngo iki Yohana yigishwa Imana Yohana kurazi Imana igihe kigeze mwuka w'Imana nk'uko Yesaya yarabivuze mu gice cya 40 uhereye ku murongo wa mbere ngo ijwi ryurangururira mu butayu arabonetse maze ashoka iyo mu butayu atangira kugenda abwiriza ubutumwa bwiza haleluya rero mu iyerekwa yari yarigeze kwerekwa mubyara we witwaga Yesu wo kwa Mariya ndetse na Yosefu amwerekwa mu ipica ngo yagiye kubona abona umwuka asa n'inuma aramanuka amuzaho aravuga ati nguyu umwana wanjye nkunda nkamwishimira ngo iyo pica yari yarayibonye mu iyerekwa ariko ntabwo yari yarigeze abona Yesu nubwo barabavandimwe haleluya nubwo bari bafitanye isano ya bugufi ntabwo yari yarigeze amubona kubera iki umwe yari atuye mu ntara ya kure undi atuye mu ntara ya kure Yesu avuka yavukiye i Betelehemu ariko ntabwo ariho yakuriye ahubwo yakuriye hehe hakurya mu ntara ya Galileya i Galileya niho yakuriye mu mudugudu umwe witwa Nazareti niwe yakoreye imirimo y'amaboko niho yabanye na se ndetse na nyina ni nawe yaturukaga ajya i Yerusalemu mu minsi mikuru cyagera afite imyaka 12 iyo ngeze muri imyaka 12 iranezeza cyane ariko abana bacu bageze mu myaka 12 batangira kwigira ishyano ryose bamwe na bamwe yari abakobwa batangira kwireba bagatangira kumva yuko bageze mu gihagararo cyiza cyane baba ari abahungu yakumva yanizijwi akavuga ati ariko buriya papa ngiye anyiraseho yambona nkaho yamenye neza ko ari bakwiye kwigishwa ibijyanye n'imirimo y'amaboko no kubaha ababyeyi n'iby'agakiza nuko Yesu ajya mu minsi mikuru
igihajyaga mu minsi mikuru yakoze igitangaza gikomeye cyane yaravuze ati ntabwo nshobora gutana na mama na data ngo ngende nge mu rugo ntabanje kumenya ibyaho abantu bakora imirimo yo mu buturo bwera kandi ari nge yerekezaho yarababajije ati batambyi yemwe abanyabozi ndababaza izi ntebe zose zikurikiranye ni zingahe bati ni intebe 12 ngo 10 na zingahe yari yarangije kuzibara arebye ukuntu zitondekanye mu buryo bwa muviringo arababaza ati ziriya ntebe ndeba nziza cyane ni zabande nuko bamureba mu maso batari kubundi muhungu ntuwahera ariko bamureba bagasanga isura ni yabo bagasanga nawe ni umuyahudi nk'abayahudi ariko baravuga bataka gahungu kasigaye ahangaha nako kwande mu batambyi bararebana n'uwi wawe unatereka da ntabwo ari uwanjye uyu ni uwanjye n'uwandi muhungu n'uwanjye birabayobera pe arangije ati ndagira ngo mbabaze iriya ntebe ibanza ni iyande buriya bati niyo umutambyi iriya sikurikiye nawe niyo umuhereza iriya ukurikiye yose niyo umurewe nawe uzagira gutya bari bafite intebe zitondekanye zari zifite icyo zerekezaho imiryango 12 y'abande y'abisirayeli kandi ubwo nanone nawe yari butoranye abigishwa 12 bagasimbura umva reka mbabwira amateka yose ni meza kandi araryoshye pe nyara ariyo mvuga aya mateka numva ntayavuga kurenza uko nayavuga aya Rwabugiri cyangwa Ruganzu wa mbere Bwimba ukuntu ihanganye n'abanyagisaka ngiyo mvuze ibya Yesu numva umuntu wese yabikunda nuko Yesu akurikiza wine biriya niyande basobanuriya niyande ngo hari ari intebe nziza cyane yari iri hagati itandukanye n'izindi genezo niriya ntebe shaka tukamba kugira vuba kandi iyo ntebe yari iri hagati ari nziza cyane nuko baravuga bati rero iriya ntebe ureba hagati ni ya Mesiya umutware wacu uzaza kudukiza nuko ubwo kandi uko yabivugaga yari hirya aratambuka abararanganya amaso akana k'agahungu rwose k'umugenda k'imyaka 12 ariko gafite isura nziza gafite n'amakonfidensi kishyizemo rwose umugabo nuko aratambuka rwose abareba mu maso arangije ahita agira gutya gutya abararanganya amaso bose baramureba ngo bamurebe mu maso habuze n'umwe uvuga ngo yewe mwaho haguruka nta n'umwe yigeze abivuga kubera iki ijisho rye ryari rya gitegetsi ngo ryarapikaga ku buryo buri muntu wese yavugaga ati ninde mvuka mvuze kariya gahungu gashobora kunyica bose baratinya gisubize umwana wanjye bose baratinya uwo rero niwe tuvuga akiri umwana haleluya ubutware rero yabutangiye kera noneho reka mbabwire ko yisubiriye iwabo akomeza imirimo ageze mu mwaka wa 27 mu mwaka wa 27 27 y'amavuko murumva ukuntu ari umusore hanyuma rero ngo yiberaga mu ibarizo abaza we na se Yosefu bakora intebe bakora ibiki ariko ngo imibarizo yabo ni ya yindi ya gikene mujya mubona abantu babazaga imivure kera n'intebe za kinyarwanda bakoraga mu mivumo ubundi bakabaza n'ibyansi n'inkongoro n'amasekuru na twa tundi basekuramo tungurusumu n'utundi tuntu tw'ibirungo ni nk'iyo mirimo yakoraga ntimugire ngo yakoraga afite imashini za rutura oya ni ububaji buciriritse bwo hasi cyane inkuru ibigeze kwa Yosefu i Nazareti kandi ngo iyo nkuru yari yakwiriye ahantu hose ngo kuri Yorodani hasi hari umuntu ufite ubwanwa burebure n'imisatsi miremire kandi urimo kubatiza abantu kandi abantu bose baraza bakavuga ibyaha byabo akabadubika mu mazi ngo abantu babyumve erega hari harimo n'abanyamategeko nabo baramanuka kandi bamwe bamanurwa no kugira ngo biyumvire bafite amatsiko bahagera bakumva inyigisho ya Yohana bakavuga bati twabere ntabwo twigeze twumva umuntu wigisha nk'uko Bibiliya iravuga ngo yabyirutse ashimwa n'Imana nande n'abantu Yohana yarashimwaga abavandimwe yari umuntu mwiza cyane ariko igitangaje ngo yari n'umusore mwiza ngo iyo abantu bamubonaga mu gatuzi yabagakuyeho agapira gutyo ngo yari afite ubwoya bwitwikira yari afite inkwemwe yari umusore mwiza ngo muri make kumwitegereza ngo wamubonagamo impuhwe ariko nanone ngo yavugaga icyaha mu izina ryacyo umuntu yarebaga hasi uwo mwanya abantu bakamanuka bakagera ku mazi umva ngo Yohana yarabatije arabatiza arongera arabatiza nuko rero umunsi umwe ngo wa musore mubyara we ahita agenda abwira nyina ati rero mama bayi nagiye ngo ngende nte
Undatitse mwana wanje ugiye hehe? Erego mbabwira ni Maria. Hi, ugiye hehe? Ati rero hari inkuru numvise kuri Yorodani nanje ninjanye kandi nshobora kutagaruka. Mbese amateka uko avuga yasubiyeyo? Ndaguhakaniye. Ntabwo yigeze asubirayo, yahise amusezeraho aramanuka. Ngo kandi yamanutse mu gihiriri cy'abantu ngo abantu bagenda bavuga inkuru we yicecece. Erega bavandimwe, ijambo ry'Imana ntabwo rihata. Nubwo benshi bajya bikubita hasi bakazamuka bakavuga ibitangaza biza, ijambo ry'Imana rigenda bucece, ntabwo rihata. Ariko icyiza cyaryo ngo bihinguranya nk'inkota iryaye amugi yombi. Aramanuka mu gihiriri cy'abantu, aramanuka agenda ahagarara kuri Yorodani. Abantu bavuga ibyaha byabo Yohana badubika, nuko ngo atambuka neza hagati y'abantu, agenda gake yitonze. Yohana agiye kubona ngo abona mu maso w'umusore mwiza cyane uje afite ishusho ikeye itarangwamo icyaha. Haleluya. Ngo abandi bose bazaga batengurwa bakamugera imbere bavuga ibyaha bakoze, yarangiza akabadubika mu mazi, kandi akabadubika ababwira ati kubwo kubabarirwa n'Imana kwanyu ntimuzongere gukora icyakundi. Hari n'abamubonaga batengurwa bafite ubwoba, kandi ari abagabo b'ibikwerere, abandi ari abagabo bakuze, abandi ari abasore, yarangiza akavuga ati tu nk'abana b'ishyirahamwe, ninde wababwiye umujinya ugiye gutera? Ariko ntabwo yigeze abibwira Yesu, ahubwo yaramubonye ngo ya pica yigeze kwerekwa mwiyerekwa, agiye kubona abona umuziranenge amuhagaze imbere. None bazamutambuka musanga, kandi ngo igihe araje amusanga Yohana aratuza araceceka, ntiyongera kugira icyo avuga, ahubwo amera nk'umuntu utunguwe abonye umuntu yigeze kubona mwiyerekwa. Haleluya. Noneho azamusanga ati cyore ko nari nzi ko mbatiza abanyabyaha, uyu muntu igihagararo cye ariko mwari mwabona umuntu uri imbere w'ubutabera barimo kumuburanisha. Nubwo yaba ari urusore, nubwo rwaba ari urugabo rufite amafaranga, nubwo yaba ari umusirikare wari ufite amapeti, ndababwiza ukuri, iyo ari imbere y'umucamanza aratangira agahagarara gutyo, agashaka gukora mu mifuka bikanga, akongera akifata atyo. Kwifata gutya bikanga maze ukagira ngo arahameza, kandi nta njyana y'indirimbo irimo, ariko kubera ibibazo by'ibyaha yakoze akagumya akagira gutya. Ubundi yajya kwishima mu mutwe akabuka ko ari imbere perezida w'urukiko, nyakubahwa perezida w'urukiko, nuko za nanana zikaba nyinshi. Ariko Yesu ntabwo yigeze afite nanana. Oya, nuko aramwegera, akimara kumubona aramubwira ati mbatiza. Undi ati reka da, jyewe abo mbatiza ni abanyabyaha, ni abantu baza bakavuga ibyaha byabo. Ndakubatiza kubera iki ko nta cyaha wigeze ukora? Maze yumva ijwi ry'umuziranenge ridasanzwe ati emera ubikore kugira ngo dusoze gukiranuka kose. Muvandimwe wanjye, nagira ngo mbwire ngo Naamani iyo adasoza gukiranuka kose aba yaratanye bibere. Muri uyu mugoroba icyo tuvuga ni icyo Yesu Kristo yakoze kubw'ubuhanuzi, ahera cyane hasigwa amavuta, byari bisohoye ubwo yasangaga Yohana kuri Yorodani, hanyuma Yesu aramubwira ati emera ubikore kugira ngo dusoze gukiranuka kose. Kandi uwo mwanya Yohana ntabwo yigeze azuyaza, yahise amubatiza. Amaze kumubatiza, akimara kunguruka ngo yahise atangaza kumugaragara, aravuga ati bya bindi byose mwakoraga birarangiye, ngo uyu ntama w'Imana ukuraho ibyaha byawe mwese. Amen. Haleluya. Amen. Abwirwa benshi akumva bene iyo nshati nafungira aha ngaha. Kandi ndababwiza ukuri, ijambo mbuze rirasobanutse, keretse umuntu utumva wenda ufite ibindi agamije. Ariko ubundi ijambo mbuze rirasobanutse rwose. Nagira ngo mbamenyeshe yuko iryo jwi niryahagarariye aho. Ibumva irindi jwi rivugiye mu ijuru cyane, rirarangura ku buryo abantu bose baryumva, baravuga ngo nguyu umwana wanjye nkunda, bageza gute? Kandi mwuka w'Imana ngo yamanutse asa nk'inuma, hanyuma agenda gute? Amuhagararaho. Nagira ngo mbabwire ngo Yesu amaze kubatizwa, imbaga nyamwinshi bose bari aho, Yesu Kristo yizamukira neza nta kibazo afite, ava mu mazi. Kandi mu kuva mu mazi ntabwo yasubiye iwabo, yatangiye urugendo rwo kubwiriza ubutumwa bwiza no gutoranya abazamufasha. Haleluya. Ni bangahe muri uyu mugoroba bavuga bati umubatizo Kristo yabatijwe muri Yorodani, umubatizo mu mazi menshi niwo mubatizo ukwiye, kandi nubwo twawubatijwe, nubwo tuzawubatizwa, tuzabatizwe n'imbaraga y'Umwuka Wera, ya yindi yasanze Yesu ikavuga ngo nguyu umwana wanjye nkunda kandi nkamwishimira. Reka natwe tumwumvire muri uyu mugoroba mu izina ry'Uwiteka. Ni bangahe muri uyu mugoroba bavuga bati turashimira umwami wacu?
Imba yagenze gute? Imba yirengagijwe. Urwandiko Pawulo yandikiye Abanyaroma. Wenda ari nabyo nsorezaho nubwo nari mfite byinshi byo kubabwira, abwirwa benshi akumva beneyo. Reka tujye mu rwandiko Pawulo yandikiye Abanyaroma mu gice cyaho cya gatandatu. Mwumve. Mu gice cya gatandatu murongo wa mbere haravuga ngo twabivugaho iki rero? Mbese twebwe ibi byo bimwatizo twabivugaho iki? Twabivugaho iki rero? Twigumire mu cyaha cyose. Twigumire mu cyaha se ngo ineza ikunde igwire? Oya, nibikabeho. Ko twebwe twapfuye ku cyaha, twakomeza dute kubaho muri icyo cyaha? Nimuzize ko twebwe twese ababatijwe muri Kristo Yesu ari mu rupfu rwe twabatirijwemo. Koko rero kubwa batisimu cyangwa se kuguma batizo mu yandi magambo, twahambanywe nawe mu rupfu rwe kugira ngo uko Kristo yazuwe mu bapfuye n'ikuzo rya Data, bityo natwe tugendere mu bugingo bushya. Haleluya, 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 amen. Nuko Pawulo yandikira Abanyaroma, nagira mbabwire ngo Abanyaroma bandikiwe ntabwo ari uko bari bafite ubwenegihugu bw'Abanyaroma, ahubwo ni abantu bose, ari abanyamahanga, ari abenegihugu cy'Abaroma, abantu bose bari baraturutse imihanda yose, bose bemeraga Imana binyuze muri Kristo, niwo Pawulo yandikiye. Arambwira ati mbese birakwiye ko dukomeza kwibera mu cyaha? Oya, nibikabeho. None se ntabwo muzi ko twapfanye na Kristo kandi tukazuranwa nawe, kandi twapfanye nawe mu rupfu rwe nk'uko yazutse, siko tugiye kuzukira ku bugingo buhoraho? Haleluya, amen. Mu yandi magambo reka mbabwire bavandimwe banjye, iyi mva yirengagijwe nashakaga kuvuga ko ari Yorodani cyangwa se ahari amazi menshi. Ngira ngo murabyibuka nari babwiye ko mu buturo bwera hari ibintu byinshi bigeze muri bitandatu byakorerwagaho imihango yo kugira ngo umunyabyaha akire. Ariko kimwe cyo mwibuke ko umutambyi yegeraga igikarabiro hanyuma agakaraba ku birenge n'iki kandi n'intoki kugira ngo yinjire mu murimo wera na wari uwera. Abantu uyu munsi wa none bemezwa cyangwa se babwirwa ko bagomba kwakira Yesu Kristo kugira ngo abeze, kugira ngo bere rero nuko bemera kugera ikirenge mu cye, nuko yapfuye natwe niko dupfa tujye mu gituro cy'amazi. Haleluya. Mu yandi magambo kujya mu mazi bivuze ngo iki? Njyewe kanaka ndemera Kristo ko yamviriye, niyo mpamvu ko yapfuye akajyanwa mu gituro, nanjye niko njyanye kamere yanjye y'ibyaha mu mazi, kandi nkuko yazutse ku munsi wa mbere niko nshaka kuzukira mu bugingo buhoraho ndi muri Yesu Kristo. Nuko rero hano muri iki gitabo barasobanuye ngo mwumve ukuntu babisobanuye. Twahambanywe bishatse kuvuga iki? Abakristo bikubitiro bavugaga kubatizwa mu izina rya Kristo. Kubatizwa bivuga kwinikwa. Hano mafite igitabo cyitwa Amateka ya Kiliziya, haravuga muri ku ipaji ya 49 ngo ku ikubitiro rya mbere abakristo ba mbere ngo mu Kiliziya habaga hari abantu bacukuye, bityo bagashyiramo amazi ngo noneho umuntu bakamuzana ababishinzwe bakamuroha. Ariko kumuroha ni imvugo ya kera, ni imvugo itari ubundi barohaga umuntu wakosheje w'umunyabyaha. Mu yandi magambo baramuzanaga bakamwinika amazi akamurengera. Hii akamurengera rwose. Nuko Kristo yarengewe n'igituro aryamye hasi ngo ni nako umuntu agomba kuryama mu mazi hasi. Ariko nanone ngo icyo ni igishushanyo si ukumaraho icyo. Ni igishushanyo. Mujye mutinya iyo ikintu kiswe igishushanyo. Ngenge nkunda kubibwira abantu, nuramuka ubonye umuntu yambaye imyenda hano ku rutugu hariho ama ingororano bamuhaye kubwo ibikorwa yakoze, ukabona bamugushyize ku rutugu hano ukamumurusha imyaka, nubona yambaye uramenye ntuzavuga ngo yewe mwangu waryo uwo kwata, uramenye ntuzabivuge. Rero twahambanywe bivuga kwinikwa. Ubatizwa yajyaga mu mazi bakamwinikamo akabona kuburuka. Uwo muhango rero ngo werekanaga icy'Imana ibukoresha mu mutima w'ubatizwa nka Kristo ku musaraba, umunyabyaha abapfuye ku kitwa icyaha cyose agahambanwa na Kristo kugira ngo hamwe nawe azukire kubaho mu buzima bushya ari ikiremwa gishya, umuntu mushya.
ndabifuriza kuba bashya mu izina rya Yesu. Muri uyu mugoroba Imana ihire ijambo ryayo. Kandi abana b'Imana twumve yuko iki kimenyetso tudakwiye kugitesha agaciro, naho abandi bagitesha agaciro, ariko twebwe turi hano tuzube ko ari icy'agaciro mu izina rya Yesu. Mbese hari abashyitsi baba baje nimugoroba twatangiye barabari. None se baba ninigeze kubona bazamura bazamura bakavuga bati rwose dusanzwe turi hano kandi twiteguye kubatizwa, mwamujyane mugire gutya turebe, mugire gutya turebe. Ndabasaba mutambuke muze hano, muze hano rwose, ni muze hano.